ndabasuhuje bakunzi ba radio na televiziyo ikamba bwakeye mwese ubutegetsi n'ubwubaha umuturage kuko ubuturage ubutegetsi ni ubukorera ni ugushyirwaho n'abaturage ugakorera abaturage ugakurwaho n'abaturage iyo bakeneye kubuhindura none twebwe mu Rwanda Kagame arimo amaze imyaka 28 yica abanyarwanda 30 kwa yahereye ibyumba amaze kwica Rwigema yagiye yica abanyarwanda abicira mu Rwanda abicira ikibaya abicira muri Congo none ageze igihe ajya gushaka abimukira bo kubasimbura ageze igihe afata abanyarwanda agafata umutwe w'ingabo umubare tutazi akajya kuwucuruza ugakora ubucancuro mu bihugu ashatse none azabibonera aciye mu nteko ishinga amategeko yitemberera ameze nk'umuntu unyuze inyamirambo akababwira ati ariko muzi n'ibindi mwabadepite ati nari naribagiye kubabwira ko najyanye ingabo zanjye ziri muri Repubulika Centrafricaine nazijyanye muri Mozambique nyine nibagiye kubibabwira icyakora ntombonye umwanya wo kubabwira ho gatoya urumva yarangiza kongera akabwira ko azabamena umutwe ko azabasya urumva kuko ntawe ufite icyo avuga ko Kagame batazi ukuntu azavaho mu nzira y'intambara ya demokarasi donc abaturage ikibazo cya mbere gituma bagira ubwoba ni ibyo ngibyo Kagame yakoze ariko ubwoba nyine abugira igihe burangirira Imana ikomeze ibane natwe yogi utarisisi nawe wasezera ariko rero mu gusezera hari akajambo nari mfite nshaka kongeraho nuko nshaka kubwira intore zisigaye zihakwirirwa zisakuza zivuga ubusa ko FPR atari u Rwanda kandi ko intore ari za FPR intore tugomba kwitiranya na Leta y'u Rwanda nta Leta y'u Rwanda ibaho abaho Leta ya FPR n'intore zige zimenya ko ari intore za FPR ntihazajya agira abazajya bavuga mu izina ry'u Rwanda ngo biyitirire u Rwanda noneho bajye bavuga ko ngo ibyo baba barwanira ngo baba barwanirwa u Rwanda niba bataruzi bazasobanuze bazababwira urwo ari rwo u Rwanda n'abanyarwanda ntabwo u Rwanda ari FPR ibyo ni nagira ngo nibutse intore munze kumva zikoresha iyo mvugo babantu ngo bavuga u Rwanda nabi ngo bavuga ngo basebya ngo igihugu cyacu ntabwo dusebye u Rwanda nta nubwo dusebye igihugu cyacu duhanganye na FPR ntabwo duhanganye na Leta y'u Rwanda ibyo ngibyo bazabimenye n'abazongera kubivuga sinzi umwe wongera kubivuga uko bitara urakoze urakoze cyane urakoze cyane bwana Tarisisi erega intore ibyo zivuga byo ntibikakungure cyane kuko aho kugira ngo hari uwo numvise ejo bundi bamubaza ngo nawe ngugunga agiye kuvuga kuri Tarisisi umunyagindi bati se Tarisisi umunyagindi ngo hari uwo ntagenda navuze bati se uramuzi hari aho umuzi mwaraturanye ngo ntabwo muzi ngo ariko ngo reka nshingire ngo ku byo numva bavuga kuri radiyo zawe ese aho urajya kuvuga umuntu ngo teye arya ngo kuko umuntu utanazi doko bataye umutwe kandi ibyo bikabera kuri televiziyo rwose igihugu cyacu gifite ibibazo mbo murakoze